Bonane ni umunsi w'ibyishimo ariko kuri bamwe wagizwe umunsi w'amarira n'agahinda. Uyu munsi tugiye kureba ibyamamare ku byamamare bitandukanye byitabye Imana ku munsi wa Bonane. Tunasobanure impamvu n'ibyateye urwo rupfu. Hitonderwa, iyi video igamije kwigisha no kwibutsa, si ugusebya cyangwa gukomeretsa amarangamutima. Iyo tugiye kubana nitwa Budabi, iyi ni Habineza TV. Kora subscribe, ufungure inzogera kugira ngo ibiganiro byacu byose bizajya bigucika. Ukande like, nurangiza ujye muri comment yandika igitekerezo cyawe, hanyuma usharinge inshuti zawe uciye kuri stati ndetse n'ahandi hose ushobora gusharinga. Ndagushimiye rero, tugiye kubana muri iki kiganiro. Ndagusaba ngo ugeze ku musozo wacyo kugira ngo ubashe kumenya byinshi. Reka dutangire n'igice cya mbere, duhere ku muntu wa mbere bita Betty White, wabayeho 1922 kugeza muri 2021. Betty White yari icyamamare muri sinema na televiziyo yo muri Amerika. Yitabye Imana ku itariki ya 31 Ukuboza 2021, amasaha make mbere ya Bonane. Cyateye urupfu, yari ageze mu zabukuru ku myaka 99, apfa azize indwara zijyanye n'izabukuru. Nta mpanuka cyangwa icyaha byabigizemo uruhare. Ibi byerekana ko izabukuru ari imwe mu mpamvu zikomeye zituma Bonane itagera kuri bose. Icya kabiri ari umuntu wa kabiri, Mc Doom, umuraperi 1971 kugeza mu 2020. Mc Doom yari umuraperi ukomeye cyane ku isi. Urupfu rwe rwatangajwe nyuma, ariko yitabye Imana ku itariki ya 31 Ukwakira 2020. Amakuru ye atangazwa kuri Bonane 2021 bituma benshi bumva ko yapfuye kuri Bonane. Cyateye urupfu, byemejwe ko yapfuye azize ingaruka z'uburwayi bwiyongereye nyuma yo kuvurirwa mu bitaro. Aha twigira isomo ryo kwita ku buzima no kutirengagiza uburwayi. Igice cya gatatu ari we Ken Block, 1967 kugeza mu 2023. Ken Block yari icyamamare mu mukino wo gutwara imodoka, rally and stunt driving. Yitabye Imana ku itariki ya 2 Mutarama 2023, hafi cyane ya Bonane. Cyateye urupfu, yapfuye azize impanuka ikomeye ya snowmobile yagwiriye ku modoka yari atwaye. Ibi twigisha ko iminsi mikuru irangwa n'impanuka nyinshi cyane zikabije n'imyidagaduro ikabije. Igice cya kane tugiye kureba Ozzy Osbourne, urugero rusanzwe mu byamamare bya Afurika bapfuye mu minsi ya Bonane. Mu mateka ya Afurika n'u Rwanda by'umwihariko, aha hari abahanzi, abanyapolitiki, abakinnyi bapfuye mu minsi ya Bonane, ahanini bazize impanuka zo mu muhanda, zigizwe n'inzoga n'umuvuduko, uburwayi butunguranye, umutima cyangwa se stroke, imyitwarire mibi mu birori. Bonane ni igihe cy'ibyishimo, ariko nanone ni igihe cy'ingaruka nyinshi. Iki cya gatanu, impamvu nyamukuru zituma abantu bapfa kuri Bonane. Inzoga n'ibiyobyabwenge byinshi, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, gutwara basinze. Icya gatatu, guhura n'indwara zitunguranye. Icya kane, kwirara no kwirengagiza umutekano. Icya gatanu, stress n'umunaniro wo kurangiza umwaka. Ibi ntibiba ku byamamare gusa, bibaho no ku bantu basanzwe. Isomo dukuramo rero, ubuzima ni ingabire. Bonane si ukurya no kunywa gusa, kwishima bigomba kugendana no kwitwararika. Niba iyi video ikwigishije, kanda like, subscribe, ufungure inzogera, andika comment icyigisho ukuye muri iyi video. Twibuke abo twatakaje, by'umwihariko twubahe ubuzima bwabo. Twibuke abo bose rero twagiye tubura, Imana ibatuze ahera. Cyitonderwa, ibyavuzwe bigamije kwigisha no gukangurira abantu kwitwararika, si ugusebya cyangwa gusebanya. Rero ngenda gushimira wowe twabanye muri iyi video. Njye nitwa Budabi, iyi ni Habineza TV, home of news with happiness. Turabakunda.